Haciye iminsi mbabwira ngo ibintu byo ku mbuga nkoranyambaga kuri ubu ni ibisazi. Twabonye inkuru nyinshi zagiye trending, twabonye inkuru za Isimbi Noeline za trendinze ku mbuga nkoranyambaga. Please, ibyo byararenze. Twabonye inkuru za Ishanga ku mbuga nkoranyambaga zaratrendinze, inkuru za Mirene zaratrendinze. Twabonye inkuru ya Vestine hano mu rwa Gasabo yaratrendinze, Muyango inkuru ye yaratrendinze. Twabonye inkuru ya meya w'akarere ka Nyanza yaratrendinze kuri iyi mihanda. Ariko kuri iyi nshuro ndagira ngo nkubwire ngo umuntu bita Natasha yafashe ibitangazamakuru byose byino mu gihugu cy'u Rwanda, arangije arabyigarurira, aba page nyamukuru, buri muntu wese ari ukwifuza kuba yasoma. Ndahiro Natasha yarikoroje ku mbuga nkoranyambaga bitewe n'ubundi n'amashusho ya filime ye asomana byimbitse. Iyo tuvuze gusomana, I mean ko biri categorized cyangwa biri mu buryo butandukanye. Nituvuga ngo Natasha agaragara asomana byimbitse n'umusore muri filmu, ndagira ngo bino wumve ko ari ugusomana bimwe biri très sérieux cyangwa bimwe biri serious. Is not jokingly kiss, is seriously kiss. Bino bintu byagaragaye ku mbuga nkoranyambaga, ariko ndagira ngo tugaruke ku magambo uwo bita Natasha we yabwiye itangazamakuru cyangwa yabwiye rubanda muri rusange. Ndavuga ko aya mashusho akigaragara abantu bahita bumirwa. Uwo bita Natasha Ndahiro asomana, abantu bahita bavuga ngo byanga bikunda no mu gihugu cy'u Rwanda ni kenshi byavuzwe ko ibintu byo gukina pornography, ibintu byo gukina ibintu by'urukozasoni byacitse. Ariko ndagira ngo ubwire ngo imbaga nyamwinshi kuri ubu abantu barimo bavuga ngo byange bikunde biraba ejo cyangwa ejo bundi na porno zizakinwa mu buryo bw'umugaragaro. Nimba umunyarwanda ari kugira gutya agasomana na mugenzi we bakanyunyuzanya, I mean ni ugusomana bimwe biri sérieux nk'abashakanye cyangwa nk'abakundana, nka bimwe n'ubundi bibera mu bwihisho. Ariko kuri iyi nshuro Natasha akaba arimo asomana n'umusore très sérieux, akaba arimo asomana n'umusore mu buryo buri sérieux imbere ya kamera, ubundi bakaza kwereka imbuga nkoranyambaga. Kimwe cyo twakibaza nk'abanyarwanda, imbuga nkoranyambaga zirebwa under age, zirebwa n'abantu bari munsi y'imyaka 18, even n'abari hejuru y'imyaka 18. Imbuga nkoranyambaga zikurikirwa n'abana bakiri batoya, which reason Natasha yisapoje ko bino bintu byose bizagenda bikagera ku bantu bakuru gusa. Reka turebe byinshi bitandukanye n'amagambo ya Natasha yavuze nyuma y'ibintu byari bikomeje kugenda bicicikana ku mbuga nkoranyambaga. Ndahiro Natasha yavuze ko nta kintu na kimwe bimutwaye kuba yakina filime ari gusomana n'umusore, mu gihe awanditse abona ko ariko byagakwiye kugenda kandi akabona ko n'ako gace kagakwiye kuzamo barimo basomana. Amashusho n'ubundi yashyizwe muri filime Love's Cage agaragaza agace Ndahiro ari gusomana mu buryo bwimbitse n'umusore bakinana, ni amashusho yavugishije benshi ku mbuga nkoranyambaga. Icyakora uyu mukobwa ahamya ko we ntacyo bimutwaye kuko ibyo yakoze byari mu mukino n'ubundi wari wanditswe. Mu magambo ye agira ati: "Filime ni iyanjye, uwanditse filime akanayiyobora yanyeretse ko aka gace kagomba kugaragaramo, niyo mpamvu rero twabikinnye, nta kindi rwose." Ndahiro ahamya ko gukina filime asomana n'umuhungu abantu badakwiye kubifata ko ari nk'ibintu byacitse cyane, ko bisanzwe babona n'izindi filime kandi bareba zitandukanye zirimo n'ibintu byo gusomana. Aho yagize mu magambo ye yagize ati: "None se ni ubwa mbere televiziyo zacu?" Ntizirirwa zinyuzaho filime z'abanyamahanga kandi bakina basomana. Numva nawe byagatiye ikibazo rwose, kereka wakumva ko hari ibyo abanyamahanga bakina twe tutabasha. Reka nkubwire ko uyu mukobwa ukunzwe cyane ku mbuga nkoranyambaga winjiye muri sinema uhereye n'ubundi kuri seri yatangiye kujya hanze mu 2022. Kuva icyo gihe Natasha Ndahiro yakundwaga n'ubundi n'abantu batandukanye ku mbuga nkoranyambaga bitewe n'imikinire ye. Yatangiye kwigarurira abakunzi ba sinema akora filime nka Loves is Machine n'izindi nyinshi zitandukanye. Reka ngushimire kuba nanjye hano kuri Ragarazi Africa, nkwifuriza gukomeza kunogerwa n'izindi gahunda zose Ragarazi Africa ikomeza kugenda iguteguriye.